Iyo ubumbuye amaso yawe mu gitondo, uba utekereza gahunda ufite uwo munsi. Nyamara hari ikindi kintu cy'ingenzi intekerezo zawe ziba zikubwira, nubwo akenshi bamwe batabyitaho cyangwa ntibabikore, bitewe n'impamvu zitandukanye zirimo n'ubushobozi buke cyangwa akamenyero. Amasaha ya saa sita iyo yegereje, isaha iba yegereye isahani. Benshi mu kiremwamuntu ku isi, yaba uwazindukiye mu kazi n'uwiriwe mu rugo, bose bahurira ku kintu kimwe, baba bakeneye gushaka kurya. Sinzi uwashyizeho ko saa sita ari isaha yo kurya. Inzara ni uburyo busanzwe karemano bw'umubiri wawe bukwereka ko ukeneye amafunguro. Grelin ni umusemburo utembera mu mubiri ukorwa na selile zitwa enteroendokrine, zikaba ziherereye mu nzira y'urwungano ngogozi, gusa zikaboneka cyane cyane mu gifu no mu rwagashya. Uyu musemburo kandi bakunze kuwita umusemburo w'inzara, kuko utuma buri wese ashaka kurya. Umusemburo wa greline mu maraso aba ari mwinshi mbere yo kurya, ni ukuvuga mu gihe ushonje. Nyamara iyo umaze gufata amafunguro uhaze, uyu musemburo uragabanuka cyane ukajya ku gipimo cyo hasi cyane. Greline ishobora kugufasha kwitegura gufata amafunguro, ndetse kandi byongera umuvuduko w'imikorere y'igifu hamwe n'ivuburwa rya aside yo mu gifu yitwa aside gastrique. Ese umusemburo w'inzara uboneka hehe mu mubiri? Ingirabuzima fatizo za greline ziboneka cyane mu bice bigize igifu nka duodenum na jejunum. Ibi byose ni ibice bigize igifu. Uyu musemburo kandi uboneka mu bihaha, mu myanya y'imyibarukiro, ingobyi y'umwana ndetse no mu mpyiko. Uyu musemburo kandi byagaragaye ko ukorerwa mu bwonko. Iyo ushonje, igifu cyawe gishobora kwigaragambya ukumva ko nta kintu kirimo. Ibi bishobora gutera kurwara umutwe, kumva urakaye cyangwa kumva nta kintu gishoboye gukomeza gukora mu byo wari urimo byose. Abantu bamwe na bamwe bashobora kumara amasaha menshi nyuma yo kurya bumva badashonje, bagakomeza kumva bagihaze. Gusa ibi siko bimeze ku bantu bose. Hariho ibisobanuro byinshi kuri ibi, harimo gufata indyo idafite proteine, gufata indyo ifite ibinure cyangwa indyo idafite fibre, hamwe no guhangayika cyane cyangwa kugira umwuma. Iyi ngingo iraganira ku mpamvu 14 zitera inzara ikabije. Kuri mikoro muri kumwe nanjye Du Destelvis. Mbere yuko dukomeza ikiganiro cyacu, ndagusaba gukora like, subscribe, comment ndetse na share, kugira ngo tubashe gusangiza abandi iki kiganiro babashe kugira ubuzima bwiza. Ingingo ya mbere mu ngingo 14 tugiye kuganiraho harimo kutarya proteine ihagije. Proteine ni intungamubiri umubiri wawe ukeneye mu mikurire no mu misanire y'uturemangingo umubiri wawe ubashe gukora neza. Proteine iboneka mu biribwa byinshi, kandi ni ngombwa ko ubona proteine ihagije mu mirire yawe mu mafunguro ya buri munsi. Ese ni proteine zingana iki ukeneye mu mirire yawe kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza? Sinakubwira ingano, kuko dukeneye proteine bitandukanye bitewe n'uburemere bwawe, igitsina, imyaka n'ubuzima ubayemo. Kurya proteine ihagije ni ngombwa kuko bifasha apeti kwiyongera. Proteine ifite ubushobozi bwo kugabanya inzara. Ibi bituma kalori urya ku munsi zigabanuka. Proteine ni ingenzi mu kongera no gukora umusaruro wa hormone. Kubw'ibyo ushobora kumva ushonje kenshi niba utarya proteine ihagije. Ibiribwa byinshi bitandukanye birimo proteine nyinshi, ibikomoka ku nyamaswa nk'inyama, inkoko, amafi n'amagi birimo proteine zihagije. Iyi ntungamubiri iboneka no mu bicuruzwa bimwe by'amata, birimo amata na yogati, ndetse n'ibiribwa bike bishingiye ku bimera nk'ibinyamisogwe, imbuto n'ibinyampeke. Ku ngingo ya kabiri ishobora gutuma usonza cyane, harimo kutaryama bihagije, bivuze gusinzira igihe gito. Gusinzira bihagije ni ingirakamaro cyane ku buzima bwawe. Gusinzira birakenewe kugira ngo ugire imikorere myiza y'ubwonko bwawe.
hamwe n'ubudahangarwa bw'umubiri wawe. Kandi gusinzira neza bigabanya ibyago byo kurwara indwara zidakira, harimo n'indwara z'umutima na kanseri. Byongeye kandi gusinzira bihagije ni ikintu cyiza kibungabunga ubushake bwo kurya, kuko bifasha kugenzura greline, imisemburo itera ubushake bwo kurya. Kubura ibitotsi biganisha kuri greline nyinshi, niyo mpamvu ushobora kumva ushonje mu gihe utasinziriye. Ku ngingo ya gatatu, turagaruka ku kurya ibiribwa byo mu nganda byinshi. Ibiribwa bitunganyijwe mu nganda bikungahaye kuri carbone biba bifite ingano nkeya ya fibre, vitamine, hamwe n'imyunyungugu. Ifarine iza ku isonga mu biribwa birimo carbone nyinshi, kandi iboneka mu biribwa byinshi bishingiye ku ngano nk'umugati, ndetse n'ibindi byose bikoranye isukari nyinshi. Kubera ko carbone itunganijwe ibura fibre yuzuye, umubiri wawe yakira vuba vuba. Ni impamvu nyamukuru ituma ushobora gusonza kenshi niba urya carbone nyinshi zitunganijwe, kuko zidateza kumva uhaze byuzuye. Ingingo ya kane, ku bishobora gutuma ugira inzara cyane, harimo kurya indyo irimo ibinure byinshi. Ibinure byinshi bigira uruhare runini mu gukomeza guhaga. Ibi biterwa n'uko igogora ry'ibinyamavuta rigenda gahoro ugereranyije n'ibindi biribwa, bivuze ko bigutwara igihe kinini kugira ngo bigogorwe, ari byo bituma wumva wuzuye. Byongeye kandi, kurya ibinure bishobora gutuma harekurwa imisemburo itandukanye itera kuzura, ukumva uhaze kandi igifu kirimo ubusa. Ku ngingo ya gatanu, harimo kutanywa amazi ahagije. Kunywa amazi neza ni ngombwa kandi ni ingenzi ku buzima bwawe muri rusange. Kunywa amazi ahagije bifite akamaro kanini mu buzima, harimo guteza imbere ubuzima n'imikorere myiza y'ubwonko n'umutima, ndetse bikagufasha no kunoza imikorere y'imyitozo ngororamubiri. Byongeye kandi, amazi atuma uruhu n'umubiri wawe bigira ubuzima bwiza, ndetse n'urwungano ngogozi rugakura neza nta mpungenge. Ku mwanya wa gatandatu, turasanga kurya indyo ibura fibre. Fibre mu mafunguro igufasha mu igogora, amara n'igifu bigakora neza, bikagufasha kugira ubuzima bwiza. Niba indyo yawe udafite fibre, ushobora kumva ushonje kenshi. Gufata amafunguro akungahaye kuri fibre bigufasha kukurinda inzara. Ibyo kandi bigabanya umuvuduko w'igifu cyawe, kandi bifata igihe kinini umara utarasonza kuruta ibiryo bya fibre nkeya. Gusa ikindi ugomba gusobanukirwa kuri iyi ngingo, ugomba kumenya ko gufata fibre nyinshi cyane bigira uruhare mu kurekura imisemburo yongera ubushake bwo kurya. Ingingo ya karindwi, ni ukurya mu gihe urangaye. Niba ubayeho mu buzima buhuze, kenshi ushobora kurya mu gihe urangaye. Nubwo gufata amafunguro bishobora kugutwara umwanya, menya ko kurangara igihe uri gufata amafunguro bishobora kubangamira ubuzima bwawe. Ibi kandi bifitanye isano no kurya cyane, kwiyongera kwa kalori no kongera ibiro. Impamvu nyamukuru yabyo ni ukubera ko kurya urangaye bigabanya concentration yawe ku buryo uri gufungura bitewe n'uko uhugiye ku bindi. Ibi kandi bikakubuza kumenya ibimenyetso byo kumenya niba uhaze cyangwa udahaze, kubera ko ufite ibindi usonzeye ku ruhande bitandukanye n'amafunguro ajya mu gifu cyawe kandi ariyo umubiri wawe ukeneye. Naho ku ngingo ya munani, harimo gukora imyitozo ngororamubiri myinshi. Abantu bakora siporo kenshi batwika kalori, ndetse bakanatakaza imbaraga nyinshi. Ibi ni ukuri cyane cyane niba uhora witabira imyitozo myinshi kandi y'imbaraga, cyangwa se ukaba ukora imyitozo ngororamubiri igihe kirekire. Ubushakashatsi bwerekanye ko abakora imyitozo ngororamubiri ku buryo buhoraho bakunda kugira metabolisme yihuse, bivuze ko batwika kalori nyinshi mu gihe cyo kuruhuka kurusha abakora imyitozo ngororamubiri mu rugero, cyangwa ababaho ubuzima bwo kudakora. Ku ngingo ya cyenda, turasanga kunywa inzoga nyinshi. Inzoga zizwi cyane kubera ingaruka zitera zo gusonza cyane. Inzoga zishobora kubuza imisemburo ituma utagira apeti yo kurya nka leptine, cyane cyane iyo inzoga ikoreshejwe
mbere yo gufata amafunguro cyangwa mu gihe uri kuyafata. Kubera iyo mpamvu, niba unywa inzoga nyinshi, akenshi ushobora kumva ushonje. Reka tunyaruke tugere ku ngingo ya cumi. Ku ngingo ya cumi hariho kurya ibiryo byoroshye. Ibiryo byoroshye n'ibikomeye bigira ingaruka kuri apeti yawe mu buryo butandukanye. Niba urya kenshi ibiryo byoroshye nk'amasosi, potaje n'ibindi, ushobora kuba wasonza kenshi ugereranyije n'umuntu urya ibiryo bikomeye. Imwe mu mpamvu nyamukuru ugomba gusobanukirwa neza ni uko amazi anyura mu gifu byihuse kuruta ibiryo bikomeye, bityo rero n'amafunguro yoroshye ntashobora gutinda mu gifu. Ingingo ya cumi n'imwe ni uguhangayika cyane. Guhangayika birenze bizwi ko byongera ubushake bwo kurya. Ibi ahanini biterwa n'ingaruka zabyo mu kwiyongera kwa cholesterol ku rwego rwo hejuru, imwe mu misemburo iganisha ku guteza inzara no kwifuza ibiryo. Kubera iyo mpamvu, niba uhora uhangayitse, ushobora gusanga uhora ushonje, ariko ahanini ukabihuza n'imihangayiko yawe ntubashe kwiyitaho mu bijyanye no gufata amafunguro neza. Reka dusimbuke tugere ku ngingo ya cumi na kabiri. Ingingo ya cumi na kabiri mu ngingo zishobora gutuma wumva ushonje ni ugufata imiti imwe n'imwe. Imiti myinshi ishobora kongera ubushake bwo kurya nk'ingaruka mbi z'iyo miti. Imiti ikunze gutera ubushake bwo kurya harimo imiti ikoreshwa mu kuvura indwara zo mu mutwe nka clozapine na olanzapine, antidepresseri, stabilizateri na corticosteroide, hamwe n'imiti ivura igicuri. Byongeye kandi imiti imwe n'imwe ya diabete nka insuline bizwiho kongera inzara no kugira ubushake bwo kurya cyane. Tugere ku mwanya wa cumi na gatatu, hariho kurya vuba. Umuvuduko uryana ushobora kugira uruhare mu buryo usonza. Iyi ngingo bamwe ntituyumva kimwe. Ubushakashatsi bwinshi bwerekanye ko abarya vuba bafite ubushake bwinshi kandi bakunda kurya cyane ugereranyije n'abarya buhoro. Ibi kandi bigaragaza ko abantu bagira ubushake bwinshi mu kurya bihuse bashobora kandi kuba bafite umubyibuho ukabije cyangwa ibiro birenze. Iyi ngingo ntago nyivugaho byinshi namwe muri iyizi. Reka twigire ku ngingo ya cumi na kane, ari nayo ngingo ya nyuma muzona bateguriye uyu munsi, ni ukugira uburwayi. Inzara kenshi ishobora kuba ikimenyetso cy'indwara. Ubwa mbere, inzara kenshi ni ikimenyetso cya mbere cya diabete. Bibaho biturutse ku isukari nyinshi mu maraso kandi ubusanzwe iherekejwe n'ibindi bimenyetso birimo inyota ikabije, gutakaza ibiro no kugira umunaniro. Hyperthyroidism, indwara irangwa na tiroide idakabije, nayo ifitanye isano no kwiyongera kw'inzara. Impamvu y'ibi ni uko itera umusaruro mwinshi wa hormone ya tiroide izwiho gutera ubushake bwo kurya. Naho hypoglycemia cyangwa isukari nke mu maraso ishobora kandi kongera inzara. Urwego rw'isukari mu maraso yawe rushobora kugabanuka mu gihe gito waba utariye. Nsoza ikiganiro cy'uyu munsi ku buzima bwacu, ndongera nkwibutse ko inzara ari uburyo karemano busanzwe umubiri wawe ukoresha ukwibutsa ko ukeneye gufata amafunguro. Kugira inzara ni ibya buri muntu wese, tutagendeye ku mpamvu twavuze haruguru. Isuzume niba ubushake bwawe mu gukenera amafunguro no kuyafata bidafite aho bihuriye n'ibyo twavuze, bityo ubashe kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Kora subscribe, like, share na comment, tubashe kubungabunga ubuzima bw'abandi harimo n'inshuti zawe. Ikiganiro ku buzima bwacu nakagaruka. Kuri mikoro mwari kumwe nanjye G de Stelvis. Ciao ciao.